Itangiriro igice cya 33. Yakobo yuzura na Esawu, agura ubutaka i Shekemu. Umurongo wa mbere. Yakobo yubura amaso, arebye abona Esawu azanye n'abantu 400. Agabanya abana, aha Leya abe na Rasheli abe, n'inshoreke zombi abazo. Ashyira imbere inshoreke n'abana bazo, akurikizaho Leya n'abana be basezererwa na Rasheli na Yosefu. Maze ubwe abarangaza imbere, yikubita hasi karindwi, arinda agera aho yegereye mwene se. Esawu arirukanka ajya kumusanganira, aramuhobera, begamiranya amajosi, aramusoma, bombi bararira. Esawu yubura amaso, abona ba bagore n'abana, aramubaza ati: "Aho muri kumwe bariya ni abahe?" Aramusubiza ati: "Abo ni abana Imana yahereye umugaragu wawe ubuntu bwayo." Maze za nshoreke zigira hafi, izo n'abana bazo, bikubita hasi. Na Leya n'abana be bigira hafi, bikubita hasi. Akurikiraho Yosefu na Rasheli, bigira hafi, bikubita hasi. Aramubaza ati: "Umukumbi twahuye wose ni uw'iki?" Aramusubiza ati: "Ni ukugira ngo nkugirireho umugisha, databuja." Esawu aramusubiza ati: "Ibyo mfite birampagije, mwana wa data, ibyo ufite ubyiharire." Yakobo aramubwira ati: "Oya, ndakwinginze, niba nkugiriyeho umugisha, emera impano nguhaye, kuko mbonye mu maso hawe nk'uko umuntu abona mu maso h'Imana ukanezererwa. Ndakwinginze, emera impano yanjye bakuzaniye, kuko Imana yampereye ubuntu kandi mfite ibinkwiriye byose." Aramugomera, arayemera. Aramubwira ati: "Dukomeze urugendo tugende, nanjye ndakujya imbere." Aramubwira ati: "Databuja, uzi yuko abana badafite imbaraga, kandi ko imikumbi n'amashyo mfite byonsa, babigendesha uruhato, naho waba umunsi umwe gusa byapfa byose. Ndakwinginze databuja, ujye imbere y'umugaragu wawe, nanjye ndagenda buhoro nk'uko kugenda kw'amatungo nshoreye kuri, kandi nk'uko kugenda kw'abana kuri, ngusange databuja i Seyiri." Esawu aramusubiza ati: "Reka nkusigire bamwe mu bo turi kumwe." Yakobo aramubaza ati: "Ni ab'iki?" "Nkugirireho umugisha, databuja." Nuko Esawu uwo munsi asubirayo, agumya kugenda ajya i Seyiri. Yakobo ajya i Sukoti, yubakayo inzu, acirayo amatungo ye ibiraro. Nicyo cyatumye aho hantu hitwa i Sukoti. Yakobo asohora amahoro mu mudugudu Shekemu wo mu gihugu cy'i Kanani ubwo yavaga i Padanaramu, abamba amahema imbere y'umudugudu. Isambu yabambyemo ihema rye ayigura na bene Hamori se wa Shekemu ibice by'ifeza 100. Yubakayo igicaniro, acyita Eli Elohe Israheli.